Dukomeje na gahunda yacu yo kugenda tureba ibikoresho byo mu rugo n'ukuntu byitwa mu rurimi rw'icyongereza. Ijambo dufite hano riravuga ngo wallet, bivuze ikofi. Ikofi nkeka ko muri video bushize ari naryo twasorejeho. Dufite bag, igikapu cyangwa se isakoshi. Bag, igikapu cyangwa se isakoshi. Dufite n'ijambo rivuga key. Key bivuze urufunguzo ariko rw'iserire, inzu, ingufuri. Urufunguzo rw'imodoka cyangwa kontake rwitwa car key. Hanyuma iyo uvuze key uvuze urufunguzo, iyo uvuze keys uvuze imfunguzo. Car key ni kontake y'imodoka. Yego, hanyuma dufite door, window, light. Door ni umuryango. Door, umuryango ushobora kuvuga ngo open the door, bivuze ngo fungura umuryango. Door ni umuryango. Bivuze ngo open the door, bivuze ngo fungura umuryango. Hanyuma window nicyo twita idirishya. Aho ushobora kuvuga ngo close the window, bivuze ngo funga iki? Idirishya. Kimwe no kwavuga ngo close the door, funga urugi. Murazi kunyemerera dusibe aya magambo turebe n'andi mashyashya n'icyo agiye asobanuye mu rurimi rw'ikinyarwanda. Hanyuma mufata pause mukabyandika biriya nta kibazo. Dufite fridge, bivuze firigo. Fridge bivuze firigo nyine bisanzwe. Hanyuma stove bivuze amashyiga. Ako ntabwo ari amashyiga ariya yo bacaniraho inkwi. Stove nyine ni gaze n'utundi tuntu twose batekesha tujyanye n'igihe. Plate, isahane. Plate bivuze iki? Isahane izi turiraho nyine. Hanyuma spoon bivuze ikiyiko. Spoon bivuze ikiyiko, kimwe na fork bivuze ifoke nyine. Yego, spoon, ikiyiko, fork bivuze ifoke nyine. Knife bivuze icyuma. Knife. Ibyuma ibingibi tugira nyine icyuma iki ngiki duhatisha ibirayi, tugira dukatisha umugati, ibyo ni icyuma. Iyi kandi ntabwo tuyisoma, tuvuga knife, bivuze icyuma. Ibyo dukatisha inyanya, keke, byose ni icyuma. Food, water, juice. Food, ibiryo. Water, amazi. Juice, juice bivuze ji. Mujya mubona ku tubido mujya mugura tw'amaji abanzo apple juice. Ubwo aba ari pome, aba ari ji ya pome. Apple juice. Mujya mubonaho ngo mango juice, ubwo aba ari ji y'umwembe. Mujya mubonaho na strawberry, ubwo aba ari ji y'inkeri. Yego, hanyuma dufite milk, basker. Milk bivuze amata. Milk bivuze amata. Kamanze nsibe mbona nandika ibindi. Milk ibyo bivuze amata. Milk ariko mwese munayizi so raba bisanzwe. Hanyuma bread bivuze umugati. Bread bivuze umugati. Bread bivuze umugati. So bus, car, bus and car. Bus ni bisi zino dutega. Car bivuze imodoka. Hanyuma train bivuze gari ya moshi. Ibi ngibi birarebana n'abantu bari hanze, nibo bagenda mu matrain akenshi. Reka mbabwire n'indege ko yitwa airplane. Airplane. Indege ni uko yitwa. Aho indege ziparika hitwa airport. Aho indege ziparika hitwa airport. No, iyi ni imodoka. Aho imodoka ziparika hitwa parking. Parking. Aho gari ya moshi ziparika hitwa train station. Yego,
aho bisi ziparika hitwa nyine naho bus station. Yes. Burahara Nyabugogo ni bus station, aho amamodoka aparika. Aho imodoka ziparika bisanzwe ni muri parking. Hanyuma aho gari ya moshi ziparika ni train station. Aho indege ziparika ni kuri airport. Yes, ego. Hanyuma dufite road, umuhanda, market and money. Road, umuhanda. Road ni umuhanda uyu wa kaburimbo, kimwe nuko avuga street. Iri ni ryo rikoreshwa cyane, street. Hanyuma market bivuze isoko. Market bivuze isoko. Irindi jambo nari mvuze ni money bivuze amafaranga. Money. Money bivuze amafaranga. Ego. Hanyuma dufite clock, book and pen. Reka nsibindi. Clock. Clock, saa. Clock, saa. Ziriya saa tumanika mu nzu. Clock, book and pen. Ibi byaba bigomba kujyana. Ikaye n'ikaramu biba bigomba kujyana. Book ni ikaye, pen ni iki? Ni ikaramu. Friend, family. Friend ni inshuti, family ni umuryango. Friend bivuze inshuti, family bivuze umuryango. Friend, inshuti. I love my friends. Nkunda inshuti zanjye. I love my family. Nkunda umuryango wanjye. Niko waba uvuze. I love my friends. Nkunda inshuti zanjye. I love my family. Nkunda umuryango wanjye. So nuko nguko umuntu agenda abikoresha. Reka turebe ku cyitwa umuryango. Ariko reka mbere ka akantu gato. Friend nubwo bivuze inshuti, friend nubwo bivuze inshuti, umuntu agira na best friend. Ya nshuti magara noneho, best friend. Friend bivuze inshuti, ako best friend ni inshuti magara. Yego, friend inshuti, ako best friend ni inshuti magara. Nyuma family ukuntu biba bimeze rero. Family bivuze umuryango. Nyuma umuryango ukagirwa na papa. Papa niwe witwa father, akabaho na mother. Father ni papa, mother ni mama. Aba bose bitwa parent. Parents bitwa ababyeyi. Noneho iyo ababyeyi babyaye, babyara boys, abahungu and girls, n'abakobwa. Nyuma umuhungu umubyeyi abyaye aba yitwa son, umwana we. Umukobwa umubyeyi abyaye aba yitwa daughter, umukobwa we. Iyo uvuze ngo my son uba uvuze ngo umuhungu wanjye. Iyo uvuze my daughter uba uvuze umukobwa, umukobwa wanjye. Yego, nuko nguko rero ibintu bimeze. Utu tuntu wajya utugenderaho bisanzwe. Hanyuma aba bana rero babiri baba bavukana, yaba uyu n'uyu nguyu, bashobora kuba ari abakobwa ki, bitwa siblings, bivuze abavandimwe. Siblings bivuze abavandimwe. Niho ujya wumva umuntu akubaje ngo do you have siblings? Akubaje ngo ese ugira abavandimwe? Umuntu akubaje ngo do you have siblings? Akubaje ngo ese ugira abavandimwe? Kuko siblings bivuze abavandimwe. Hanyuma iyo uvukana n'umukobwa, wowe uri umuhungu, aba ari sister wawe, aba ari sister nyine. Hanyuma iyo uvukana n'umuhungu, wowe uri umukobwa, aba ari brother wawe. Ariho hava ijambo ngo bro. Njya mwumva bakunda gukoresha ijambo rivuga ngo bro. Abakobwa bakunda kurikoresha, ni nko kuvuga brother. Baba bahinnye ijambo rivuga brother, rivuga musaza wanjye. Hanyuma sister ni mushiki. Uvuze my sister uvuze mushiki wanjye. Uvuze my brother uvuze musaza wanjye. Nimba bivuga gutyo mureta mubyumva kuko amasano murayazi cyane. So reka mfata akanya mvugane nawe ushaka kugura ibitabo byagufasha kumenya Icyongereza.
dore ko ibyo bitabo birimo ibibazo 200 byifashishwa mu buzima bwa buri munsi, uburyo bisubiza ameza ndetse n'ahakana bikaba bisemuye no mu kinyarwanda. Duhamagare kuri iyi nimero 0729401229. Duhamagare, ibitabo bikugeraho mu kanya nk'ako guhumbya. Turabakunda cyane, mukomeze gukora subscribe. Ciao ciao.